Yesu ashimwe, umwami ahabwe icyubahiro. Reka dushyire Yesu hejuru. Haleluya. Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Imana niyo nkuru, burya Imana niyo nkuru. Uyu mwanya Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Oh, Imana niyo nkuru, burya Imana niyo nkuru. Aya masaha Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Oh, Imana niyo nkuru, niyo nkuru. Irashoboye Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Tubihamye Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Imana niyo nkuru, niyo nkuru, niyo nkuru. Mana uri inkuru, uri inkuru, nta yindi Mana iribaho ikuruta. Uri inkuru, ni wowe mwami. Uri inkuru mu gukora, ni wowe, ni wowe wa mbere. Uri inkuru mu kurinda, ni wowe wa mbere. Uri inkuru mu gutabara, ni wowe wa mbere. Haleluya. Uri inkuru mu kugira neza, ni wowe wa mbere. Haleluya. Uri inkuru, oh haleluya, mu byitwa Imana byose nta yindi Mana iriho, ni wowe Mana. Uri inkuru, haleluya, haleluya, haleluya. Mwami mu gusubiza, ni wowe Mana nkuru, ni wowe usubiza bwa mbere bikamenyekana ku Uwiteka ariwe gisubizo cy'ibibazo byacu. Turagushima Mana, muvuge nte Mana. Reka nkubwire ngo uri inkuru. Mu iki gitondo nkibyuka ndavuze ngo uri inkuru. Uyu mwanya ndavuze ngo uri inkuru. Izi saha ndavuze ngo uri inkuru. Uyu munsi byandikwe ngo Uwiteka niwe nkuru. Mu mwuka wanjye byandikweho ngo ngiye Mama Benezeri yavuze ngo Uwiteka niwe nkuru. Uwiteka ndabihamije niwe nkuru. Icyubahiro kibi cyawe kuri buri saha y'uyu munsi. Wowe uduhaye kubyuka amahoro, wowe uduhaye ubuzima, wowe uduhagaritse, uduhaye guhumeka ku buntu. Izina ryawe rishimwe. Amen, amen. Umwami ahimbazwe. Nyankunda kuvuga ngo zinduka usenge, fungura umunwa usenge, ramburira Imana amaboko. Haleluya. Uramye Imana, uhimbaza Imana, uhereze Data wa twese icyubahiro. Ni Imana ikwiriye gushimwa. Amen. Reka dusenge kuri uyu munsi. Ijambo dusengeramo n'ubundi ni igitabo cy'Abami ba kabiri, igice cya 4, umurongo wa 38 kugera ku wa 44. Reka dusome. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Elisa akiza imboga uburozi. Bukeye Elisa asubira Gilugari. Icyo gihe hari hateye inzara. Hariho ubwo abana b'abahanuzi bari bamwicaye imbere, abwira umugaragu we ati, shyira inkono ivuga ku ziko utekere aba bana b'abahanuzi imboga. Umwe muri bo arasohoka ajya ku gasozi arasoroma, ahasanga umutanga awusoromaho inanga, areka umwenda we azuzuzamo, araza azikekera muri ya nkono batetse imboga kuko batari babizi. Bahishije bararira abagabo ngo barye. Bakirya izo mboga baraboroga bati, yewe muntu w'Imana, mu nkono harimo uburozi. Ntibarushya bayiryaho. Aravuga ati, nimunzanire ifu. Aragenda ayijugunya mu nkono, aravuga ati, nimwarure abantu birire. Nuko basanga nta kibi kiri mu nkono. Bukeye haza umugabo aturutse ibarisharisha, azanira uwo muntu w'Imana imitsima n'imiganura ya sayiri yose yari 20, n'isaho ye yuzuyemo amahundo y'ingano mabisi. Nuko Elisa aravuga ati, nimuhe abantu babirye. Umugaragu we aramusubiza ati, dorere utu tuntu ntugaburire abagabo 100. Nawe aramusubiza ati, pfa kubaha babirye, kuko Uwiteka avuze ngo barabirya
babisigaze. Nuko abibashyira imbere bararya barabisigaza nk'uko Uwiteka yavuze. Amen. Imana ishimwe. Reka iki gitondo twisengere, dusenge tubwire Imana ngo Mana turogore, Imana ikurogore, Imana indogore, Imana irogore ibyacu, Imana irogore ahantu hose byari biroze, Imana irogore buri kimwe cyose kiroze. Ibi bintu byagiyemo uburozi, uyu muntu ntiyashakaga kubaroga ku bushake, ariko twe twarabimenye neza. Hari n'abajya kuturogesha, hari n'abaturoga babishaka bakaduhiga, ariko hari Yesu urogora. Aba bantu bari bari kumwe na Elisa, ariko twe turi kumwe na Yesu. Yesu umwami w'abami, haleluya. Yesu umukiza, turi kumwe n'umukiza Yesu Kristo wazutse. Umwami ahimbazwe. Reka dusenge. Ukaba uzi ko bakuroze, ni umwanya mwiza wo kwirogoza. Imana yatanze igisubizo cy'ifu, aba bantu barakira, inkoni banzima bararya, bagubwa neza. Reka natwe tubwire Imana ngo Mana, ahantu hose bari baraturoze turogore. Dufite amaraso ya Yesu, wiyuhagize amaraso ya Yesu, wirogoze n'amaraso ya Yesu. Turasenga muri iki gitondo, hamagara Imana mu izina rya Yesu. Imana irogore abawe, irogore ibyawe, irogore umubiri wawe, irogore ingingo zawe, irogore umwuka wawe. Twarabimenye neza ko bafata imyuka y'abantu bakayishyira ahantu mu izina rya Yesu. Umuntu agenda ari igipambaro, ukabona umuntu ntakora ibintu bizima, naho yararozwe cyangwa se umwuka wufungiranye bunaka. Ariko hari Yesu urogora, hari Yesu uvana mu mva, hari Yesu ukiza, hari Yesu aho bashyize ibyacu, aho bashyize ubuzima bwacu, hari Yesu ubuvanayo mu izina rya Yesu. Haleluya. Iri ngiri ni isengesho rya mbere. Isengesho rya kabiri turi bukore, turabwira Imana ngo Mana uduhe ibiduhagije. Iyo uhereye ku murongo wa 42 usanga iki gihe cyari igihe cy'inzara. Iyo uhereye kuri 38 ugasimbuka ukajya kuri 42 cyari igihe cy'inzara, batari kubona ibyo kurya bibahagije, ko bari benshi nta byo kurya bihari. Ariko Imana yagiye itubura, Imana idutuburira, Imana iduha ibiduhagije, Imana itanga ibihagije ingo zacu, Imana itanga umugisha uhagije aho dusarura ibiduhagije, Imana idushyiraho tubona ibiduhagije, Imana iduha imirimo tuvanamo inyungu ziduhagije, Imana yagure itwagurira imbago kugira ngo tubone ibiduhagije muri iki gitondo. Haleluya. Niryo sengesho rya kabiri turi bukore. Hanyuma isengesho rya gatatu turi bukore, turabwira Imana ngo Mana uduha abantu bazima. Uyu muntu yaraje guhesha uyu muntu w'Imana umugisha. Uyu mugabo waruje azanye imigati akabagoboka, azanye imitsima nako akayibaha, ni umuntu waruje guhesha umugisha uyu muntu w'Imana. Twagiye duhura n'abantu batushyiraho imivumo, abandi bakaduha n'ibyo bashigaje n'iki. Oya, Imana iduha abaduha mu rukundo. Imana iguha abantu b'umumaro bagukunda, beza, bagutekerezaho ngo byari iby'umuganura. Haleluya. Natwe kandi twibuka abandi. Imana niduha umugisha, ujye wibuka abo mwabanye mu butayu, ujye wibuka abo mwasenganye, ujye wibuka abo mwaririmbanye, ujye wibuka abo mwahagararanye. Ugira ati hari bene data nasize inyuma, hari bene data bakiri muri cya kigeragezo batarakivamo. Ubahe tubaye mu izina rya Yesu, maze ibigega byacu nabyo birushaho kwaguka. Turasengera ibyo bintu uko ari bitatu. Haleluya. Mwami Yesu, ndasenze Mwami ngo turogore iki gitondo, turogore Mwami, rogora ubuzima bwacu, amazina yacu narogorwe mu izina rya Yesu. Hari abo wavuganye nabo Mwami ko bariho icyo kibazo, hari abakobwa bavuganye nabo Mwami, hari abagore bavuganye nabo Mwami, hari abana bacu, hari Yesu rogora. Elisa yarogoye inkoni banzima, bantu bararya bagira ubuzima. Natwe turasenze turogore Yesu kubw'amaraso ya Yesu. Imitwe yacu, imibiri yacu irogorwe,
ibihimba byacu amaguru n'amaboko birogoke mu maraso ya Yesu. Turirogoje mu izina rya Yesu. Ikirogora cyo mu ijuru kitwuhagire, amaraso ya Yesu natwuhagire mu izina rya Yesu. Ubuzima bwacu tube bazima, tube bazima, tube bazima mu izina rya Yesu. Inkozi z'ibibi zari zaraturogeye, dukuye y'ibyacu, dukuye imigisha yacu, dukuye amasezerano yacu, dukuye y'ibyacu. Onodo Jesi, kubw'amaraso ya Yesu tuba amahoro, tuba amahoro. Ibyo bari batatuyogesheje, haba mu byo kurya, haba mu mwuka, haba mu kirere, mu izina rya Yesu tubisutse nk'amaraso ya Yesu. Biyenge nonaha, biyenge bishye bikongoke. Onodo Jesi, turibohoje mu maboko y'abagome baturoga ijoro n'umunsi, turibohoje mu nkozi z'ibibi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, rogora ingingo zacu, rogora mwami, rogora mu mwuka wacu, rogora urubyaro rwacu, rogora ingo zacu, rogora abo twashakanye nabo, rogora Yesu ibitekerezo byacu, abatubwiye amagambo mabatariyo mwami, bakarogesha amagambo, imivumo, buri kintu cyose bakoresheje, buri ntwaro yose bakoresheje, ivunagurike, bisibike n'amaraso ya Yesu. Nonaha mwuka wera w'Imana, twika intwaro zose bari barakoresheje, ibyo bari barashyizeho bakabidufatisha n'uburozi bwabo mu izina rya Yesu, mu maraso ya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Twe ntiturogeka amaraso ya Yesu turayitwikirije, twe ntiturogeka amaraso ya Yesu turayipfukishije, twe ntiturogeka amaraso ya Yesu. Nibikunda ntawe uzongera kuturoga ngo bizemere. Turipfutse mu maraso ya Yesu, turishinganishije. Faveri y'Imana itubeho, uburinzi bw'Imana butubeho mu mbaraga zawe Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu mbaraga za Yesu. Nonaha tugisenga mu butware bwawe Yesu, turaguhamagaye. Rogora ibyacu, rogora bizinesi yacu, rogora ibiganza byacu, rogora mu izina rya Yesu. Urakoze mwami. Haleluya. Yesu, ndagushimiye kwa maraso y'abaturogoye. Yesu, ndagushimiye iki gitondo uhagurutse kurogora abantu bawe, buri wese uko ari busenge mwami. Ndagushimiye mukiza. Haleluya. Data, turasenze kugira ngo duhe ibiduhagije mwami, uduhe ibiduhagije, uduhe ibyo kudutunga biduhagije mu gihe nk'iki mwami, uduhe imigisha iduhagije. Abakeneye akazi bakuramo ibibahagije, abakora business bakubaho umugisha mwami, aho bakura ibibahagije mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu. Yesu, nyir'ubuntu, nyir'imbabazi, nyir'ububasha, nyir'ubushobozi, duteze ibiganza mwami, uduhe ibiduhagije. Tubone uko dutunga ingo waduhaye, uduhe ibiduhagije. Tubone uko turera abana waduhaye, uduhe ibiduhagije. Tubone icyo tuzana mu nzu yawe, uduhe ibiduhagije. Tubone uko dufasha abakene, uduhe ibiduhagije. Tubone uko twita ku mfubyi, uduhe ibiduhagije, kugira ngo tugire icyo dukoze mwami. Urakoze mwami. Wagura imbago zacu mwami, wagura imbago z'ibyo dukora, wagura imbago zacu mwami, wagure Yesu mu mikorere yacu mwami, wagure Papa, wagura ibitekerezo byacu mwami, kugira ngo tumenye icyo dukora, dukuremo ibiduhagije. Wagura amaproje yacu mwami, kugira ngo tuyakore kandi turonye mu izina rya Yesu. Asante Papa. Haleluya. Mana, ndasenze uduha abantu beza b'umugisha, badukunda, baduha ibyiza, batwaturaho ibyiza, badusengera neza mu isi bifatika no mu mwuka. Uduha abantu nk'uyu mugabo waje kwa Elisa, ubaduha abantu turabakeneye, abantu turabakeneye mwami. Yesu, duhuze nabo watugeneye. Hari imigisha yacu iri mu bantu, uyiduhuze nayo mwami, nabo bantu bayifite. Hari abantu beza wahagurukije bo gucishamo ibyacu, hari nabo warasizo Satani arabatera. Uhambura iyo mitima, turabasengeye. Ibyacu biri mu bantu biveyo, bitugirira umumaro mu gihe nk'iki mwami, mu gihe nk'iki mwami. Uduhuze n'umugisha yacu iri mu bantu, uduhuze n'ibyacu biri mu bantu, kandi ikiruta byose mwami, udukureho ubuvungukira. Turanze iby'ubuvungukira mu izina rya Yesu, ahubwo uduhaze mwami. Ubuntu bwawe mwami bukore kubw'ubuntu bwawe, kubw'amaraso ya Yesu Kristo, wewe wanesheje rimwe Golgotha. Urakoze Yesu, uyu munsi bimenyekane ko Uwiteka dutabaye akaduha ibiduhagije. Urakoze Yesu, bimenyekane ko Uwiteka turogoye, ntawe uzongera kuturoga, turabihamije ku mazina yacu. Urakoze Yesu, ko dutabaye ukadushyiraho uburinzi
protection y'umuriro n'amaraso yawe, urukuta rwawe rukatuzenguruka rukarinda inyenyeri zacu, ukabohoye imyuka yacu igasubira mu mibiri yacu mu izina rya Yesu. Asante papa, shimwa mwami, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe uyu munsi ntabari twe, ahubwo twamabaje ubwo buntu hafi na kure. Uwiteka urarogora, ndi umugabo wo kubihamya, warandogoye Mana umvana mu bugumba. Uwiteka urakiza ndabihamya, wangiriye neza Mana, ndi umugabo wo kubihamya, hejuru y'abarozi, hejuru y'abagomero, hejuru y'inkozi z'ibibi, ndabyibutse Mana, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe ndongeye ndabigushimiye. Haleluya, shimwa Yesu. Uzumva iyo wese aroze, uzamubohore mwami, uzamurogore mwami, uzahagararane nawe mwami mu izina rya Yesu. Umukize, umuvure, urogora ibye, au nom de Jésus. Haleluya, amen. Murakoze, umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom shalom. Wibuke gukora subscribe, ukore na share, usangize n'abandi kugira ngo nabo babyuke basenge kandi bashimire Imana ibahaye ubuzima. Shalom.